bakunzi ba Pamela 250 nagiye kubasuhuza kandi ndifuriza gukomeza kugubwa neza no kunogerwa na gahunda za Pamela 250. Iyi ni Pamela 250 Sunday Service, aho mbagezaho igitabo kivuga kwishurirwa riva ku Mana ku bijyanye na Jehinamu na Jehinomu. Igitabo cyiza cyane cyanditswe n'umudamu w'Umunyamerika kazi Maria Gatarina Baxter. Maria Gatarina Baxter, Imana yamuhaye amayerekwa ku bijyanye na Jehinomu. Kenshi tujya twumva ngo ijuru ikuzimu, ariko ku bakirisitu tuzi neza ko ijuru ririho koko kandi n'ikuzimu harahari. Buri wese azagororerwa ibijyanye n'ibyo yakoze. Uyu mudamu yakoreye umugisha wo gushyira hanze amayerekwa yagize. Hari n'undi wagize uruhare runini rwo guturandiretinga kino gitabo, agiturandiretinga mu Kinyarwanda. Ndabizi neza ko bijya bigorana na none gusoma, ariko nzi ko kumva na none bijya byoroha. Niyo mpamvu nanjye nisoma iki gitabo cyankoze ku mutima, ndavuga uko biri kose. Hari abantu benshi batazagira amahirwe yo kubona iki gitabo, ariko bazagira amahirwe yo kumva ubu butumwa. Nanjye nimorere umugisha wo kubusoma. Rero ndagira ngo twese tugendane. Iki ni igice cya gatatu kwihishurirwa riva ku Mana ku bijyanye na Jehinomu. Ukuguru kw'iburyo bwa Jehinomu. Kuva aho mbwiriye muri Jehinomu, ijoro ryose sinashoboye kurya cyangwa ngo ndyame nsinzire. Buri munsi nabaga ndeba ibyo muri Jehinomu biri imbere yanjye. Iyo nahumirizaga, nta kindi narebaga uretse byo. Amatwi yanjye ntiyashoboraga kuzibiranya imiborogo y'abaciriweho iteka. Nk'uko ibintu bihita kuri televiziyo, byose ibyo mpamya kandi nabonye byakomezaga kunca mu maso inshuro nyinshi. Buri joro nabaga ndi muri Jehinomu, kandi buri munsi nageragezaga gushakisha nshyizeho umwete amagambo nkwiriye amagambo akwiriye nakoresha ngo ngeze ku isi ibintu biteye ubwoba. Yesu yongeye kumbonekera aravuga ati, iri joro turajya mu kuguru kw'iburyo bwo muri Jehinomu. Mwana wanjye ntutinye, kuko ngukunda kandi ndi kumwe nawe. Mu maso h'Umwami Yesu hari huzuye agahinda, ariko amaso ye yari yuzuye ubwuzu n'urukundo rwinshi. Nubwo abari muri Jehinomu bari bamaze gucibwaho iteka, namenye ko Yesu abakunda kandi ko azakomeza kubakunda ibihe byose. Yesu yongeye kugira ati, mwana wanjye, Imana Data wa twese yahaye buri umwe muri twe kwihitiramo kugira ngo dushobore guhitamo kumukorera cyangwa gukorera Satani. Urabona, Imana ntiyashyiriyeho Jehinomu abantu bayo. Satani ashuka benshi ngo bamukurikire, ariko umuriro washyiriweho Satani n'abamarayika be. Si icyifuzo cyanjye cyangwa icya Data cyo kugira ngo hagire uzarimbuka. Amarira y'impuhwe yatembaga ku matama ya Yesu. Yongera kuvuga ati, wibuke amagambo yanjye mu minsi iri imbere ubwo nzaba nkwereka Jehinomu. Mfite imbaraga mu isi no mu ijuru. Igihe kimwe zibwira ko nagusize, nyamara siko bizaba bimeze. Ikindi, imyuka mibi n'imyuka y'abaciriweho iteka izajya tubona, nyamara mu bindi bihe ntituzajya tuboneka. Aho tuzajya hose uzagira amahoro kandi ntuzatinye kunkurikira. Twakomeje kujyana, ngendera hafi ye, inyuma ye ndira. Namaze iminsi myinshi ndira, kandi sinashoboraga kwivungura kubaho kwa Jehinomu kuko byamuraga imbere iteka. Cyane naririraga muri jye imbere, umwuka wanjye wari ufite agahinda kenshi. Ubwo twageze mu kuguru kw'iburyo bwa Jehinomu, narebye imbere mbona turi mu kayira kumye kandi kahiye. Imiborogo yari yuzuye mu kirere gifite umwuka wanduye, kandi umunuko w'urupfu wari ahantu hose. Rimwe na rimwe umunuko wari mubi cyane kandi ubuze amahoro ku buryo numvaga nshaka kuruka. Hose hari umwijima uretse umucyo wavuga kuri Kristo no mu myobo yarimo ibibatsi by'umuriro. Ibi byatumaga mbasha kureba hamwe na hamwe muri icyo kibaya,
kugeza aho amaso yanjye yagarukiraga. Uwo mwanya amadayimoni y'ubwoko bwose yagendaga ducaho, utudayimoni duto twahitaga tutumukira tuducaho. Imyuka y'abadayimoni y'imimerere n'imiterere y'ubwoko bwose yaravuganaga aha hirya imbere yacu. Umudayimoni munini yariho atanga amabwiriza ahe ku mudayimoni mato. Twarahagaze turumva, nuko Yesu aravuga ati, hari n'ikindi gitero cy'imbaraga mbi kitagaragara tutabona hano, ni amadayimoni y'imyuka mibi y'uburwayi. Umudayimoni munini yabwiraga utudayimoni duto ati, nimugende mukore ibintu byinshi bibi, musenye amago kandi mwangize imiryango, mushuke abakristo b'intege nke, muyobye kandi mwoshye abo mushoboye bose, ingororano zanyu muzazibona mugarutse. Mwibuke ariko ko mugomba kwitondera abamenye by'ukuri Yesu Kristo nk'umukiza wabo, bafite imbaraga zo kubirukana. Nimugende nonaha muzenguruke isi yose. Mfiteyo abandi, nimugende nonaha muzenguruke isi yose, mfiteyo abandi bamaze kugerayo kandi nzohereza n'abandi. Mwibuke ko turi abagaragu b'igikomangoma cy'umwijima n'imbaraga zo mu kirere. Avuze atyo, imyuka yatangiye kwiruka, isohoka, izamuka, iva muri Jehinomu. Inzugi zo mu kuguru kw'iburyo ko mu muriro utazima zakingutse vuba, zirongera zirikinga kugira ngo zibemerere gusohoka. Amadayimoni amwe yaciye muri ka kayira ko hagati y'umusozi gafunganye, ari nako natwe twaciyemo tuza aho hasi. Ndagerageza kubasobanurira uko imwe mu myuka mibi yasaga. Uwo wavugaga wari munini cyane, ku buryo wajyaga kungana n'ikirura idubi kinini cy'ikijuju kiboneka mu misozi minini yo muri Amerika y'Amajyaruguru. Wari ufite ibara ry'ibihogo n'umutwe nk'uw'agacurama, amaso yari kure mu gahanga kandi wari wuzuye ubwoya. Amaboko ye yari yuzuye ubwoya kandi unagana mu mpande zayo. Amenyo yari asongoye cyane, arimo ubusagwe yasohokaga mu musatsi wari mu maso hayo. Akandi kadayimoni kari gato nka Sekimondo, kari gafite amaboko maremare cyane n'ubwoya ahantu hose ku mubiri. Mu maso hako hari hato cyane kandi kari gafite izuru risongoye. Nta hantu na hamwe ku mubiri wako nashoboye kubona amaso. Nanone undi wari ufite umutwe munini, amatwi manini n'umurizo muremure. Ku ruhande rwawo hari undi mudayimoni nawo munini ungana n'ifarashi kandi wari ufite uruhu runyerera. Kureba ayo madayimoni n'iyo myuka mibi n'umunuko mubi wabivagamo byatumye numva nshaka kuruka. Aho narebaga hose hari amadayimoni n'amashitani. Yesu yambwiye ko amanini cyane muri yo yahabwaga amabwiriza na Satani ubwe. Jye na Yesu twakomeje guca muri ka kayira turamanuka kugera ku wundi mwobo. Kubera uburibwe amajwi atazibagirana yumvikanaga hose ataka n'agahinda kenshi. Ku mutima naribajije nti, mwami wanjye ni iki gikurikiraho? Twakomeje tugana imbere yacu, duca kuri imwe mu myuka mibi iratwirengagiza, duhagarara ku wundi mwobo w'umuriro n'amazuku. Muri uwo mwobo harimo umugabo wari w'urubavu runini, numvise avuga ubutumwa bwiza. Byarantangaje, ndeba Yesu ngamo igisubizo kuko iteka yamenyaga icyo ntekereza. Yesu aravuga ati, ubwo uyu mugabo yari ku isi yari umuvugabutumwa. Yari umuvugabutumwa bwiza kandi ndetse igihe kimwe yavugaga ubutumwa bw'ukuri kandi akankorera. Nyuma y'ayo magambo ya Yesu yatangajwe n'icyo uwo mugabo yakoraga muri Jehinomu. Yari afite nka metero ebyiri z'uburebure kandi igikanka cye cyari gifite ibara ryanduye, igikijuju risa n'iry'ibuye riba ku gituro. Ibice bimwe by'imyenda ye byaranaganaga,
Natangajwe n'uko ibibatsi by'umuriro byasize uduce tw'udushwangi tw'imyenda ye ntibiyitwike yose. Umubiri washyaga unagana kandi igikanka cye kigurumana cyasaga nk'aho kirimo gusha. Muri we havagamo umunuko mubi uteye ubwoba. Narisegereje mbona uwo mugabo arambura ibiganza bye nk'aho bifashe igitabo, nuko atangira gusoma ibyanditswe mu gitabo mu by'ukuri atari afite. Nongeye kwibuka ko Yesu yavuze ati, muri icyo Hinomu uba ufite imyumvire yawe yose ndetse ikabikora kurushaho, urugero kumva, kureba, kumukirwa n'ibindi. Uwo mugabo yasomye ibyanditswe abyungikanya, numva ari byiza. Yesu yaramubwiye ati, amahoro tuzi. Ako kanya wa mugabo yarekeye aho kuvuga ahindukira buhoro buhoro areba Yesu. Nabonye umwuka w'uwo mugabo uri mu ishusho ry'igikanka cye, yabwiye Yesu ati, Mwami, ubu niteguye kugenda akabwiriza ibyerekeye aha hantu. Noneho nzagenda mbwiriza abantu by'ukuri. Nzi neza ko nyiri ku isi ntari nzi ko Jehinomu ibaho. Nta nubwo nemeraga ko izagaruka ubwa kabiri. Ibyo abantu bishakiraga kumva nibyo nababwiraga. Nemeranywaga n'ibyo abantu bo mu itorero ryanjye bashakaga, kandi nzi neza ko atari ukuri. Nzi ko ntakundaga umuntu wese tutari duhuza ubwoko cyangwa ibara, kandi ko natumye benshi bagwa bakakuvaho Mwami. Nashyizeho ayandi mategeko ku bikwiye, ibidakwiye n'ijuru. Nzi ko nayobeje benshi, kandi ko natumye abatari bake basitara kubera ko nagoretse ijambo ryawe ryera. Ikindi kandi natabakene amafaranga, ariko Mwami nkuramo nzakora ibikwiriye. Sinzongera gutwara amafaranga y'itorero. Namaze kwihana, nzakunda abantu b'ubwoko bwose niba ari iryo ari ryo ryose. Yesu yaramusubije ati, si ukugoreka gusa ijambo ryera ry'Imana no kutitwara uko rivuga, ahubwo wanabeshye ko utari uzi ukuri. Ibinezeza by'ubuzima bw'icyo gihe byari bigufitiye umumaro kuruta ukuri. Jyewe ubwanjye naragusuye ngerageza kuguhindukiza, ariko ntiwashoboye kwihana cyangwa kungarukira no kunyumva. Wakomeje kwikorera ibyawe kuko wategekagwa n'ibibi. Wari uzi ukuri, nyamara ntiwashoboye kwihana ngo ngarukire. Ibihe byose nabaga mpari mutegereje, nashakaga ko wihana ariko ntiwabikoze. None ubu rero urubanza rwaraciwe. Mu maso ha Yesu hagaragazaga umubabaro. Ku mutima naravuze nti, iyo uyu mugabo aza kumvira umuhamagaro w'Umukiza ntaba ari hano ubu. Yemwe bantu mwe, ndabinginze nimwumve maze mwihane. Yesu yongeye kuvugana na wa musubiranyuma ati, uba waravuze ukuri kandi uba warashishikarije benshi gukiranuka ukoresheje ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana rivuga ko batemera bose umwanya wabo uzaba mu nyanja yaka amazuku n'umuriro. Wari uzi inzira y'umusaraba, wari uzi kandi inzira yo gukiranuka, wari uzi ukuri, nyamara Satani yujuje umutima wawe ibinyoma winjira mu byaha. Uba warihaniye ubikuye ku mutima atari ibyo kwihana igice. Ijambo ryanjye ni iry'ukuri ntiribeshya. Ubu igihe cyararenze rero. Warakererewe, avuze atyo uwo mugabo yazungurije Yesu urutoki aramuvuma. N'agahinda kenshi jye na Yesu twaragiye tugera ku mwobo ukurikiyeho. Wa muvugabutumwa wasubiye inyuma yari akirakariye Yesu akinamutuka. Ubwo twacaga ku myobo y'umuriro, ibiganza by'abazimiye byageragezaga gukora kuri Yesu, n'amajwi yabo akamuhamagara yinginga amusaba imbabazi. Amagufa y'ibiganza byabo kimwe n'amaboko yabo byari byarabaye umukara uvanze n'ikijuju kubera gushya. Nta mubiri muzima cyangwa amaraso bagiraga, nta byo mu nda by'imbere, bari urupfu n'abapfu gusa. Mu mutima wanjye narariraga, yewe wasiwe, ihane, nutihana uzaza hano.
rekera rekeraho wihane utarakererirwa. Twageze ku wundi mwobo, numvise abawurimo bose mbababariye kandi bateye agahinda kenshi ku buryo nacitse intege mu mutima hose. Numvise ananiwe guhagarara ninda umushyitsi n'ishavu, natabaje Umwami Yesu nti ndumva mbabara mu mutima wanjye. Mu mwobo imbere, ijwi ry'umugore ryavugishije Yesu. Yarahagaze mu bibatsi by'umuriro hagati kandi byari bimutwikiriye umubiri wose. Amagufa ye yari yuzuyeho inyo, umubiri wapfuye, ibibatsi by'umubiri birushaho kugurumana bimuzengurutse. Yazamuye ibiganza abyerekeza kuri Yesu arataka ati, "Mwami, mvana hano, ndaguha umutima wanjye ubu nonaha. Yesu, nzabwira abantu ko bakwiriye kujya bababarirana kandi kubabarira kwawe nzaguhamiriza. Ndakwinginze, mbabarira unkuremo." Yesu yaramubwiye ati, "Ijambo ryanjye ni iry'ukuri kandi rivuga neza ryeruye ko abantu bose bagomba kwihana bakava mu byaha byabo bakansaba kuza mu bugingo bwabo niba bifuza kutaza aha hantu. Mu maraso yanjye niho habonekera kubabarirwa ibyaha. Ndi umwizerwa kandi simbera. Nzababarira abazaza aho ndi bose. Sinzabatererana, sinzabirukana." Yarahindukiye areba wa mugore aramubwira ati, "Iyo uza kunyumvira ukihana, ukaza aho ndi mba narakubabariye." Wa mugore aramubaza ati, "Mwami, nta nzira iyo ari yo yose nabona ngo mve hano?" Yesu amusubizanya ubwuzu ati, "Mugore, wahawe amahirwe menshi yo kwihana, ariko unangiye umutima. Ikindi kandi wari uzi ko ijambo ryanjye rivuga ko abamaraya bose umwanya wabo uzaba mu nyanja y'umuriro." Yarahindukiye arambwira ati, "Uyu mugore yakoranye ibyaha n'abagabo benshi, atuma amago menshi asenyuka, nyamara ibyo byose ntibyamubujije gukomeza kumukunda. Namusanze ntajyanywe no kumuciraho urubanza, ahubwo muzanye agakiza. Namwoherereje bamwe mu bagaragu banjye benshi ngira ngo abe yakwihana ingeso z'imbi ariko aranga. Ubwo yari akiri muto narumuhamagaye, ariko akomeza gukora ibibi. Yakoze ibibi byinshi, nyamara iyo aza kuza aho ndi mba naramubabariye." Satani yaramwinjiye, nuko agira inzika yanga kubabarira abandi. Yajyanwaga gusenga no kwirebera abagabo gusa. Yarababonye arabagusha, "Iyo aza kuza aho ndi, ibyaha bye biba byarogejwe n'amaraso yanjye." Mu ruhande rumwe yashakaga kunkorera, nyamara ntiwakorera Imana na Satani icyarimwe. Buri muntu agomba guhitamo uwo akorera. Naratatse nti, "Mwami, n'imbaraga zo gukomeza, kubera ibibi byo muri Gehinomu byari bitinyishije cyane. Nahindaga umushyitsi guhera ku mutwe kugeza ku birenge." Yesu yambwiye ati, "Amahoro, tuza." Nongeye gutaka nti, "Fasha Mwami, Satani ntashaka ko tumenya ukuri kw'ibyo muri Gehinomu. Mu byo natekerezaga byose no mu nzozi zanjye sinigeze niyumvisha ko muri Gehinomu hameze hatya. Ariko Yesu mukundwa, ibi bizashira ryari koko?" Yesu yaransubije ati, "Mwana wanjye, Data wenyine niwe uzi neza igihe iherezo rizabera." Nuko yongera kumbwira ati, "Gira amahoro, nituze." Nongera numva ngize imbaraga. Jye nawe twagiye duca muri iyo myobo, numva nshaka gukurura buri muntu wese ngo muvane mu muriro, mwihutishe, mutereke ku birenge bya Yesu. Naririye cyane imbere mu mutima ndavuga nti, "Sinshaka ko abana banjye bazaza ahantu na rimwe." Kera kabaye Yesu arahindukira ambwira ituze ryinshi ati, "Mwana wanjye, ubu none aha turajyana iwawe mu rugo. Ejo nijoro tuzagaruka muri Gehinomu, muri iki gice cya Gehinomu."
Ngeze mu rugo nakomeje kurira cyane. Ku manywa nirirwaga ndeba ibibi biteye ubwoba by'abantu bose bariyo. Buri muntu wese twahuraga namutekererezaga ibyaho. Nababwiraga ko ububabare bwo muri Jehinomu burenze kwemera. Mwebwe musoma iki gitabo ndabinginze nkomeje, nimwihane ibyaha byanyu. Hamagara Yesu umusabe kugukiza, mutabaze. Uyu munsi ntutegereze ejo, kuko hashobora kutazaba ahawe. Igihe kiragucikana vuba. Pfukamisha amavi yawe wezwe, uve mu byaha byawe. Nimugirirane neza kandi mubabarirane ku bwa Yesu. Niba hari umuntu warakariye, mubabarire. Nta mujinya ukwiriye gutuma ujya muri Jehinomu. Mubabarire nk'uko Yesu yakubabariye. Nitugira umutima wihana, Yesu azashobora kuturinda. Ni we uzatuma amaraso yatwezaho ibyaha byose. Kunda abana bawe, ukunde n'abaturanyi bawe nk'uko wikunda. Umwami w'amatorero aravuga ati, nimwihane mukizwe. Naha ngaha dusoreje igice cya gatatu ku bijyanye na Jehinomu, ihishurirwa riva ku Mana ku bijyanye na Jehinomu. Wiyumviye nanjye niyumviye, tuzakomeza kugenda twumva byinshi ku bibera muri Jehinomu. Muri make njye byandenze, ariko umwuka w'Imana akomeze kudusanga kandi adusobanurire. Ubu butumwa bugeze kuri benshi, koko ntihazagira ikintu cyatubera igisitaza cyatubuza kuzaba ubwami bw'ijuru cyazatuma tujya muri Jehinomu. Nta kinezeza cy'iyi si cyatubuza gukorera Imana ku buryo byazatugeza muri Jehinomu. Shalom, shalom rero, tuzabonane mu gice gitaha. Imana ikomeze kubandindira. Bakunzi ba Pamela 250, nagiye kubasuhuza kandi ndifuriza gukomeza kugubwa neza no kunogerwa na gahunda za Pamela 250. Iyi ni Pamela 250 Sunday Service, aho mbagezaho igitabo kivuga kwishurirwa riva ku Mana ku bijyanye na Jehinomu.